iri tegeko niryo rikuru rya mbere ujye ukunda Imana yawe kundisha Uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose muri aya mategeko uko ari abiri nimuhuririra amategeko n'ibyahanuwe kandi nk'uko na data yankunze njyewe muzakomeza amategeko ye. Irya kabiri risa naryo niringiri ujye ukunda umugenzi wawe ntukange mugenzi wawe mu mutima ahubwo mukundane muri aya mategeko uko ari abiri nimuhuririra amategeko n'ibyahanuwe kandi nk'uko na data yankunze njyewe muzakomeza amategeko ye. Yesu ati mukomeza amategeko yanjye mugume mu rukundo musabe data ibyo muzakenera byose nawe azabibaha muri aya mategeko uko ari abiri nimuhuririra amategeko n'ibyahanuwe kandi nk'uko na data yankunze njyewe muzakomeza amategeko ye. Muri aya mategeko uko ari abiri nimuhuririra amategeko n'ibyahanuwe kandi nk'uko na data yankunze njyewe muzakomeza amategeko ye. sinshobora guhagarika kugaragaza ibyishimo bafite kuko buri gihe njyewe n'umuryango wanjye iyo twasengera mu rurembo dutaha twishimye kuko hano ku rurembo abantu baho bahora bishimye uhura n'umuntu akagusuhuza akagushima kumva akizemo imbaraga akakureba mu maso kandi akamwenyura aho uri kumureba. Uyu munsi rero ni umunsi w'ibyishimo kuko nk'uko maze kubivuga twashoboye kuza hano n'umuryango wawe tuza gusengera namwe kuri itorero ryo ku rurembo. Itorero ryo ku rurembo Imana yabaye umugisha ndetse abashyitsi basengeye hano niba batarasura site y'ururembo nabarareka ngo bazagende batere bakajisho
iyo ngiye kuri iyo site umurimo nagombaga gukurikizaho cyangwa gahunda nagombaga kujyamo nyikererwamo kubera gukurikira ibibwirizwa birimo abaririmbyi indirimbo. Ni byiza cyane. Iri torero rifite umugisha, rifite ababwiriza banyuranye kandi bose bafite impano. Ni umugisha kuri twese abateraniye hano uyu munsi ko Imana yatubashishije kuhagera. Nk'uko bavuze, hari benshi batabishoboye, ariko twebwe umugisha twawubonye uyu munsi tubishimiye. Hari uwakwibaza ati ese baratitiba barikanga baharanira iki? Abo babwiriza abo baririmbyi bose ibyo birukaho ni ibiki? Ntihagire n'umwe uduca intege, ntitubyemera, kuko tuzi neza yuko tuzafata ikamba ry'ubugingo. Igihe tukiri muri iyi si, isi irangwamo urugomo, isi irangwamo gucura imiborogo, isi irangwamo agahinda, isi irangwamo urwangano, umubabaro, isi irangwamo ubuhemu ndetse n'ubugome. Yewe guhera umunsi Kayini yica umwana we umuvandimwe wa Abeli, kuva icyo gihe umunuko w'urupfu wakomeje gutamba ku isi hose, none ubu ntahasigaye. Uburibwe n'umubabaro tugira ntibivuga ko Imana yaturetse, ahubwo dusangira hamwe n'abatizera umurage w'icyaha. Ikidutandukanya ni ibyiringiro twebwe dufite muri Yesu Kristo, ari we uduha kwihangana. Kuko kubera icyaha ngo n'Imana yacu iba mu mubabaro. Erega Bayita avuga ko ku musaraba tuhabonera ibikomere Imana yatewe n'icyaha guhera mu ntangiriro zacu. Hari benshi turi hano dufite uburwayi, abantu bari kwivuza kandi umuntu wese ategereje gukira. Ni ibyiringiro dufite. Hari n'abandi bashwanye n'inshuti, bashwanye n'abavandimwe, bategereze ko igihe kigera bakagera ku bwiyunge. Nabyo bigereranya n'uburwayi. Buryo washwanye n'umuvandimwe, iyo washwanye n'inshuti, uburwayi, isengesho usenga Imana ikize ntiritandukanye n'ibyo usenga mu Mana. Muri uko gutegereza dusaba Imana kandi dukora kugira ngo icyo gihe cy'ikigeragezo kiba kidushireho, ngo dusaba kwihangana na none. Tujya twibuka ko kwihangana ari ukuri tuvomamo imbaraga n'ubushobozi twibuza iyo tutazi gutegereza, kandi duhora twivovota dushaka ko byose biba mu kanya gato. Kandi tujya twibuka ko kwihangana birusha ubushobozi imbaraga. Navuze ko hari abafite ubumuga baba bariye, hari ababuze ababo bazi ko batazagaruka. Se bo twababwira aya magambo yabafasha kwihangana. Urwaye ategereje ko azakira. Uwabuzuye azi ko azabona mu yindi si, yateje kuzabona mu yindi si. Ibyo ni bigomba kuba kwihangana. Tujya twibuka ko kwihangana bituma umuntu yemera ibiri kuba adashobora guhindura, kandi kwihangana byoroshya ububabare tudashobora gukiza.
ryoshya uburibwe bwose tudafite umuti kandi si dufite gira kwihangana. Rwa 13 ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa. Ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa. Imana iramugisha.